Captain, twagira ngo tubwire kubijyanye n'imyiteguro y'umukino mufite umukino w'umunsi wa kabiri, umukino ushobora guhindura byinshi. Gutsindwa amahirwe make yo gukomeza gutsinda, gukomeza kukanya. Twiteguye neza, icyiza ni uko twatsinze umukino wa mbere ubanza, niyo motivation dufite. Ejo tuzaba niyo mukino umeze nka finali yacu, ku buryo tuwutsinze twakikarifiya. Rero tuzashyiramo imbaraga, tuzafata nka finali. Twiteguye neza n'abagenzi bacu. Ikipe muzakina nayo ya Zanzibar, mwabonye umukino wayo, yatsinze ibitego 9. Ikipe ya Ethiopia yabatsinze, nayo warayibonye. Icyizere ko amakipe yombi muzayatsinda, mukaba mwarangiza mudatsinze, muraba mbere mutsinda. Icyizere kirahari kuko twagerageje kureba match zabo. Zanzibar twarayibonye ukuntu ikina, natwe twiteguye tudashidikanya ko ejo twayitsinda, na Ethiopia twazamuka turi aba mbere. Niki rero mwizeye kuzakoresha mu buryo bwo kuba mwagera ku ntsinzi? Ni ugushyira hamwe. Icya mbere aba ari ugushyira hamwe, gukorera hamwe twese, tugashaka igitego mbere. Ushatse igitego mbere, umukino utuje, uri poze, ikindi kikaza na nyuma. Ndareba nk'imyitozo yanyu, kuki mwabonye iyi myitozo ishobora gutuma, uretse kuvuga gushyira hamwe nk'uko umaze kubitubwira, ariko n'uburyo mwaba mwatoza? Imyitozo ya nyuma ni tekinike, takitike, amayeri twakoresha ku mukino tuyibuze gukina, nibyo kenshi twibandaho. Twibanje kuri system de jeu twakina ejo bitewe na ekipe uko koca ayibonye. Ikindi ni ukuba focus ku match dufite ejo. Hanyuma ntabwo nabura kuvuga ku mukino mukina ari nijoro, hanyuma mukitoza ku manywa. Imyitozo ni kuri icyo kibuga, ntatwibagireho ingaruka kuko tutabimenyereye, ariko turagerageza kwiadapta ku matara. Nubwo tutigeze twitorezaho n'ikibuga tugiye tukitorezaho, ariko hose tugomba gushyiramo imbaraga. Icyo mwifuza ko cyahinduka kuri iyo gahunda ya Sekafa, gukina ku manywa mugakina nijoro, mbese n'ikibuga ntigikoreho? Icyo twumva cyahinduka ni uko n'ayo matara twagerageza tugakoraho nk'imyitozo, kuko byadufasha muri mace. Kuko ntabwo wakora ku manywa nka nimugoroba ukajya kuri gukina ku matara utaramenyera, akenshi bishobora kugora, hari umwe atari wabimenyereye. Icyo nakumva cyahinduka ni uko bacishamo amakipe azakina saa 12 yakorera ku matara, kujya bamenyera amatara.